Itapu ya karindwi ya Tour du Rwanda niyo munsi tugezeho turi hano mu karere ka Gicumbi mu Rukomo niho amagara agiye guhagurukira kuri etape ya karindwi ye iva hano mu Rukomo yerekeza ikanyonza ariko inciza Nyagatare akunera y'ibirometero 158 niko gace karekare muri iyi Tour du Rwanda ya 2024 birumvikana ko abahungu rwose bafite akazi gakomeye cyane kuri uyu munsi iyi ni Gea Sport nk'ibisanzwe ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado dukuze umeze neza Meze neza nta kibazo twavuye mu mujyi wa Kigali dusubiye mu ntara gato ariko nta kibazo na kimwe mfite. Hanyuma wenda tudatinze ku munsi w'ejo basoreje mu Kigali umusozi waryanaga nabonye abasore barahagiraga kabisa batitira abandi bati nkunda ibintu bikomeye cyane ni etape abantu benshi abo turi hano turi kugenda tuganira bari kugenda bahamya ko uwo bita Joe Blackmore wa mbere ku rutonde rusange kugeza ubu ngubu uyu mwongereza ati rwose bishoboka ko ari kuyikozaho imitwe ino. Ya ari kwikoza imitwe y'intoki kuko asigaye etape ebyiri numari bari nkeya ko ubwabyo babiha amahirwe umukinnyi ko yatwara etape hanyuma aho nareba na profile z'izo etape na ama etape cyane cyane nk'iyo munsi ni etape wavuga ko itari buze guhindura byinshi etape nta kintu gishobora kuza gusorezwa muri sprint abakinnyi bakagirira ku murongo icyarimwe bivuze ko Mayo Jean yashoboye kugera mu gikundi cya nyuma yahagerera kimwe n'abandi hanyuma akaza ku munsi w'ejo nayo ni etape y'amasirikwe etape izakinirwamo na shampiyona y'isi umwaka utaha etape yo kuzenguruka ni gace wakuramo ibyo bihe kereka ukoze imibare nabi nubwo ari ahantu henshi azamuka ariyo mpamvu rero urebye n'ikipe runafite ikipe ya Israel Premier Tech n'ikipe ikomeye twarebonye ku binoro rishobora ryatangira n'ikipe inyotewe gutwara Tour du Rwanda niyo kuva yatangira gutumirwa urabona ko izina ryayo ntago rirandikwa ni Kigali kandi iyo kipe ya mbere ya World Tour yatumiwe urumva ko nayo igomba kureba uburyo yakwigaragaza muri make muri rusange urebye niyo mpamvu ibyo byose bihuriza hamwe ugasanga uyu mugabo w'umwongereza Blackmore afite amahirwe menshi yuko bakwegukana Tour du Rwanda uyu mwaka hanyuma kuri etape ndende ya mbere muri uyu mwaka ibirometero 158 bagiye guhaguruka mu kanya gatoya cyane hano mu Rukomo berekeza ikayunza ariko baciye mu nzira za Nyagatare ni etape abantu baza kwitega iki ni etape iri gukinwa gute ni etape nkeka ko abantu bari buze kwitega ibitandukanye n'izishize burya etape ziheruka zari ngufiya ariko zikomeye kuba ari ngufiya zabaga zikomeye kubera iki uko nta kipe yemeraga ko hajyamo ekari nko ku munsi w'ejo ngo arabibubonye kuva tuvi Musanze kugera hariya i Kigali wabonye ko ikipe yose yagezaga umukino wagezaga kugenda direct and jet yahitaga imugarura kubera ko bavugaga bati ni ahantu hagufiya nubwo wenda imibare nawe igiharangiye ibapfanya kuko ibyo bari babaze ntabwo byabahiriye niyo kipe imwe yahombeye muri etape yo ku munsi w'ejo ikipe ya direct energy iyo munsi rero yo kuko ari ndende ishobora kuza kuba ama breakaway menshi nicyo cyambere cyo kwitega ama breakaway abakinnyi bashobora kuza kugenda ari benshi bagatanira amanota yo mu muhanda hanyuma hakaza no kuza kuba mu cyo wakwita kurangiza muri sprint mu gihe abakoze breakaway badashoboye kuba bakwigezayo kuko abakinnyi bose batari bagira ikintu bageraho hari amakipe menshi akomeye atari yagiye kintu agaragaza ikipe ya Astana kugeza kuri umunsi nta kintu iragaragaza ikipe ya Eritrea ifite abakinnyi bakomeye nka bamera w'ikudus ba yobo abakinnyi basanzwe bakomeye muri Tour du Rwanda nubwo aba ikipe nziza ariko ntabwo buriya biriya uyu uri ikipe ikomeye yaje muri Tour utatwaye etape cyangwa utambaye Mayo Jean ntabwo wazibuka nko Tour du Rwanda irangiye ngo uzibuke ngo ureke tipe Eritrea yigeze kuzamuka ngo ikipe nziza ariko abantu batwaye etape muri mwaka wose ukibibuka urumva ko ntabwo nayo iragaragara cyane iyi etape rero nkeka ko ayo makipe ariko tutari bagenda turi mu Rwanda ayo makipe uyu munsi ari buze byibura uko ntekereza ari buze gusohoka muri breakaway hakiri kare noneho kubera ko abakinnyi baya benshi bari inyuma ku rutonde bishobora kuza gutuma bagenda bakagera kure ku buryo breakaway ishobora kumara igihe kinini kuko na etape ni ndende ifite amasaha 4 arenga urumva niyo etape kuva twatangira Tour du Rwanda igiye kumara igihe kinini ushobora gusanga nka breakaway imaze nk'amasaha 2 hanyuma ubwo twaba twenda kugera ikayonza karibwo pelote iza kure yaje isa ikaba yakwegera aho isiganwa riraza gusorezwa nkeka ko ari etape iri buze kuryoha yaho ku bakunze umukino w'amagare ndetse by'umwihariko ikaza kuryohera wenda abantu bari ikayonza bashobora kuza kubona umunyarwanda azamutse ari uwa mbere ntawamenye ayo wenda tunasoza ako kantu komoje yo k'umunyarwanda kuri uyu munsi na uwo bita Manizabaye Eric Karadio niwe munyarwanda uri kuza hafi yarushwa iminota ine irenga n'amase iminota ine n'amasegonda 20
ari ikintu yetape mu Rwanda yaza kwizeraho cyangwa nubundi abanyaburayi baragumye abadomine yetape ubundi nibyo normalement ntago yari abanyarwanda ko ire buryiteye ahantu hamanuka hatambika ntago ari ibintu by'abanyarwanda ariko byaterwa nuko bakoze imibare baramutse bavuye muri bekawe hakirikare kuko nyine urumva nko kubivuza mu rushimi noti n'inoti ntago mu kinyapfa kwikuramo ngo yambare mayo jaune bavuye muri bekawe hakirikare cyane cyane abakinyi basanzwe bamenyere kwijyana kwa Byukusenge Patrick burashobora kumara igihe kinini agenda ari wenyine akaba yagera n'uri amwana shemu wa Mestay nawe n'umukinyi ushobora kumara igihe akaba yakwijyana mu Hoza Eric why not bakaba bagenda n'abashinyi badafite ikintu ikibazo bateza kuri classement byatuma baramutse bagiye ari bonyine bagakora échappé ariko ishobora gutsinda ya échappé ishobora gutsinda wenda habura nk'ibirometero nka 50 bakaba bagenda bakaba banakomeza nyine bagashyira iminota nibafatwa nibwo batsinda naho ubundi biramutse bigeze mu minota 30 bya nyuma bakinyi bakiri kumwe abanyarwanda twite twagiye ko bashobora gutsinda ahubwo no kuza mu myanya 10 ya mbere ariko nko ku munsi wejo nko ka radio komojeho nurebye nawe etape abantu mutegereje aho gati nko ku munsi ashobora gutsinda nawe etape yonyine kweza kuri ngo urwanda rwatwa etape ya nyuma ubwo mu gishamo yiza yitwaraga kuva no tsigama byashibwa kuri kabiri n'igice kimwe ni etape ifite profile isa nkaho yenda kubera abanyarwanda ahantu nica arazamuka ku munsi wejo abari azaba Norvege da mu Kigali twara naciye warabibonye na ahantu haterera ku buryo ku munsi wejo ari bwo umuntu yavuga ko byashoboka kurusha kuri no munsi ukurikije ku muhanda meza. Yes, ngayo nguko rero iyi ni etape ya karindwi twavugagaho gatoya akaba ari urugendo rw'amasaha 4 n'iminota 20 bingana na kilometero 158 ya etape ndende muri Tour du Rwanda 2024 ubwo rero twongere gusubira mu karere ka Kayonza tureba uhageze ari uwa mbere Joe Blackmore ni ugiye guhaguruka yambaye umwenda w'umuhondo bishya bishyira yuko ngo na Tour du Rwanda nguko abaseseguzi benshi bari kugenda babivuga ashobora no kuza kuyegukana gumana natwe nk'ibisanzwe.